Niko se madamu, ese ko wansuye ntahari bimeze bite? Nimuka se ni mukiri wawe? Umva, genda wimutse uramubona hariya. Indugo? Ninde watinyuka kwinjira mu nzu yanjye? Akundi igihe baranze. Okay, reka tubitege amaso. Umva nkubwire, umuzimu ni wowe. Harya ngo warangije akazi, ubu ibintu bigiye kuba ni isosi. Ubushize waramfatiranye, urangije uvanga uzi nkundusha imbaraga. Ndaje ngwereke ko njye Rebeka nta mikino ngira, kugira ngo nguce mu nzu yanjye, uko nzajya ngusanga hano nguhondagura kugeza igihe uhacikiye. Uranyumva neza amayobo kazi, amushenzi. Reka ndakumbwira ngo ushwanyaguze. Ushwanyaguza ndawa mayibobo kazi. Mayibobo kazi ni wowe. Wowe uri mu nzu y'abandi utarayuhiye. Kwanza mpira no mu nzu. Inyana y'imikakazi ariko irambona. Kandi wa mugore ntabwo wumva nkubwire rero. Igicimo cy'umuringa uraniza bagenzi banjye. Umva nkubwire. Iki? Iki ngiki ntabwo kikuzi. Urumva neza? Ningicisha kuri iri josi ryawe ntiriveho, nibwo ndi bumenye ko koko hari ikintu mupfana. Ahubwo kwicira umuntu sinamwishe, ejo ko ariwe nzakurikiza. Hoya, ibyo si byo ndi kukwishyuza. Zarawe kumwica waramwishe. Ndabizi kandi naranabibonye. Ariko ikibazo nuko yongeye akazuka. None njye uranziza iki? Ndakuziza kuri ikigoryi. Urumva? Kuri iyi nshuro rero ufite amahitamo aya abiri. Urahitamo kugenda ukica uriya muzimu cyangwa se wowe ubwawe ukiyahura, njye nkazasigara mpanganye nawe. Umva Sake, aho bigeze ntabwo ushobora kunkanga uko wiboneye. Ariko umva Sara, mva nkubwire. Reka nze nkore inama za Marwa sha. None uramenyera ukankora ku matama nta n'isoni. Umva nkubwire, ubu naje nje. Ntabwo ibyo ndi bya kera mwirwaga mungaraguza agati. N'uri bugerageza kunyitambika imbere. Ndahangana nawe. Ubahe mwana. Gabanze. Meze bite? Usigaye ubahe mwana none uracyari imbwa nka kera. Ahubwo uvuye kwimya hehe ko babuze mwana. Nibyo njye ndi ikimasa. Buri sekurume ahubwo yandi impeshi. Ariko se mwana n'ubu ntabwo uracyari umusazi. Niko. Ubu ndamutse mbaye indaya nkawe nakwirwa hehe koko? Ubu tuvuga ko nkurusha uburaya. Uzi ko iyo uburaya busorerwa wewe wakabaye uri mideni leta. Ubwo se umugabo w'indaya mubonye njyewe Sake ndumufasha w'abagabo bose. Umufasha w'abagabo. Mwana ariko kugenda ubu hose tubizi urabafasha wowe ugira iki? Ugira iki koko? Wabuzwa n'iki kumbwira ko ntacyo nshoboye se ko wamfashije kuri Rebeka? Ahubwo mwana reka ibyo tubyihorere. Ndashaka gutumira mu munsi mukuru. Umunsi mukuru ndagutumiye pe. Iryo jambo iyo bari ryo ugira irya mbere. None saza barimo icyo kunywa. Uhore wumve gutumira abasazi rero. Nzabona nashinze akabari ko ngutumiye mu munsi mukuru gusa. Oya. Oya rwose nanakuza rwose. Ntuzansuzugure narihaye. Utazansuzugurira kuri bya bigage byawe. Utazansuzugura kuri bya bigage byawe. Umwana ibireke uzaze uzahora ibyo usanze n'ibyo ngibyo. Okay. Nzaza utazandogesha. Uvuze ibyo ahubwo nanyobotse. Nyakutwa ni Sara se ngo ni Sara ntashaka kunyangiriza umunsi mukuru azana mwe iby'uborozi. Guteze. Ariko byihorere. Umugore wawe twabiganiyeho ari kumunekera. Nzahita mufungisha kandi. Ngo umugore wande? Umugore wawe. Nako ndakumvise. Sawa bye nzaza. Sawa sawa mwa. Izo mitsingi uri gupfundura ntuzimeneho gusa. Gatsinda ntiwumva. Ariko ubundi reka nkubaze. Kuki ujya kwivanga mu ngo z'abandi? Nk'ubwo wigize maneko kuva ryari? Ariko siko maje kubona ko abagabo muri izi karitsiye mwese mwataye umutwe. Amagambo mugira wagira ngo muri abagore. Twaracanganyikiwe. Kandi wa mugore we ushobora kuzankinisha umunsi umwe nkagukura iryinyo. Urumva neza? Mama kuri nkora sikashyira muri ayo yawe. Nta ariko ubundi ko nakubwiye kuva kera ko nta mugore wawe umushaka wiki. Kandi wa mugore wataye umutwe. Wataye umutwe. Umva, n'ubutoragura uzawujyane nawe nyikeneye ujye kuwurya. Uba umaje kunywa umumano wa jipo wanjye ukaza utsindiraho nta n'isoni. Kandi ubu twabonana. Urumva neza? Kwanza jya guhaha uze tubonane. Twabonana se ubu ntabwo turi kubonana. Ariko Kama, uzi ko utari kubitirwa mu rusengero agira ngo namira ishyibamo. Ushobora kuzana umujinya nkaguhonda. Ukamponda. Nabyo bijemo. Wa mugore we, nshobora kuza guhangana nawe tukareba imbwa n'umugabo. Ariko Sake, ubundi ubona uzamugaho uko bigenze wa mugabo. Nzuguru kunyifatisha. Wa musenzi uranduma nta nisoni. Wabayeho wari wabona imbwa itarumana. Iyo ngiyo uzi rero irakurumye fo. Ariko reka nkubaze, ubundi ubwo ujyana uri muzima uretse no kuryana, noneho ibintu byose umuntu akubwiye akaguhitsa ibanga akakubitsa ibanga, buri gihe ibintu byose uhita ubishyira hanze bite byawe. Ubusa ko wampaye nari nabivuga, hari umuntu unabyumva. Sate njye nguha naguhereye hehe? Ubu nabyo byasasa. Ariko niba mbashije kubika ibanga nk'iryo ngiryo, ni gute ibindi byo nabivuga? Ariko si koko Sate, urakomeje kuko njye nigeze nguha. Ariko tubireke ibyo ngibyo. Gute wabwiye Kamanzi ngo njyewe nirirwa inyuma y'umugore wawe nkunekera ko azakuruka? Ariko uzi n'ikindi, nta wowe nta mugabo wawe mwese muri nyina zimbwa, muragakubitwa n'inkuba. Ntabwo unyantukana, ni Imana yo mu ijuru imbabarire. Ariko muragapu nta kigenda cyane. Ntambwe ikuruta Sake, ntambwe ikuruta pe, ntambwe ikuruta we kandi ngenda atagiye numva namagaranye nawe. Njyewe ni njyewe ubaye imbwa. Uretse tuzareba sha, tuzareba imbwa, sibyo? Tuzareba imbwa. Twari tuganira ibintu byinshi, ariko hari ikintu bagiye kukubwira hano kugaruka. Wamfashe ngasohora iriya nshinzwe ngo nirebe ko ntakura mu nzu yanjye. Ariko se reba cyangwa muri iriya nzu njye nari nzi ko yavuyemo kera yagiye. Rero byo muri ya rugo ni nka filime, niba haba niba ataba birancanga simbizi pe. Okay, reka ndashaka uko mbigenza. Ndashaka uburyo nshyiramo imbaraga nyinshi cyane ku buryo muturumbura muri iriya nzu agende, kuko bimaze igihe kinini. Ni ukuri mfasha ndakwinginze pe, kuko uriya mugabo nawe yinguriye yatangiye kungendaho, ubu agiye kumbera ngo ikigeragezo muri we sha birakomeye noneho. Ariko Sara nawe ugenda imenyesha, ntiwambwiraga yuko iriya nzu ari iyawe ibaruye ku mwana wawe, none si ibyo byo bije bite noneho? Rero iby'iriya nzu ni amateka maremare. Undi uriya mugabo twarakundanaga, nyuma nza kumwanga, iriya mbwa ngo nisakisha iranshuka, ubu niyo mbese sinzi. Ubundi uriya mugabo ubusanzwe aba muri Amerika. Niba muri Amerika ibyo biroroshye, ndakwereka uko turi bubigenze, ntacyo ndakwereka uko tubigenza rwose, bihangayika bigira ikibazo. Ariko ndumva twigendere. Urakoze cyane, reka dukomeze. Niko bimeze kabisa, nta mpamvu yo guhangayika ariko. Umugabo ntakigenda. Kamanzi. Wambaza iki? Kama urava, uzi ko ntari nzi kuva. Ngenda va. Uzi ko ntari nzi kuva. Urabona nsakaye nabi ku buryo ngiye wemva. Ariko se Kama umva mubaze n'ukuri. Umuntu umugabo urifata ibyo twaganiye ukajya kubibwira umugore wawe ushaka kugera kuki? Ushaka kunteranya nawe? Uragira ngo ntazanyongere. Ariko akongera iki? Akongera iki? Kandi reka nkubwire Sake, urashaka kunkora mu mutwe. Icyo gitwe cyawe navanamwe. Uretse imbaragasa. Ariko Kama bura nk'ubu wajyaga kubwira umugore wawe ibyo twaganiye ushaka kugera ku kiko. Umva nyine ko ari umugore wanjye. None se urumva namuhisha iki wa mugabo? Maze ubugabo bw'imbwa ntihutana no kugira ute? No gutukana. Mva nkubwire Kama. Ubwo bukuru nzaburinganyiza. Nzakugira muremure. Akubitwe n'inkuba. Umva nkubwire Sake. Mu byo witondera unyitondere. Urumva neza? Unyitondere. Hato ubwo buguru ntazabugira bugufiye. N'urusura rubi gusa wagira ngo nakabya. Uva nkubwire Kamanzi, no mu munsi mukuru wanjye ntuzasimbuka uhagera, ntuzirwagera rwose. Ubundi se nari kuzaza nje kureba yiki? Si ibyo biziba ngo ni urwagwa nari kuzaba nje kunywa, niki nari kuzaba nje kugirana? Dore ngo arabivuga akamira amaritiro. Umva nkubwize ukuri, no ku rugo mu ntanzi z'urugo n'inkono urunguruka urwo rujisho nzarutuburamo. Ziba mukawe gusa bwa yabaye wowe se nyana yimbwa gusa. Yego sha, uzabambona hari igihe nzaza tuzahura narakaye, nzagusatura urwo rutwe igicucu cy'umugabo. Buretse kama buretse. Wewe uri mu rugo ko nagushakaga? Uri hano hafi? Banka ndagushaka byihutirwa ngo namubwire. Ngwino urakimenya uhageze. Sawa. Karibu. Yego rwose nje niruka. Ni sawa, ni amahoro se? Icara nyine nk'uko icyo nayihamagariye. Nyine numvaga nyine ari inkuru. Ubu nguhamagariye. Ntangiye guhindura isura se? Ntega amatwi wazo unyumve. Ndashaka umfashe dusohore imyenda y'umugore muri iyi nzu. Mbabarire cyane mugore, mbabarire cyane. Ndayisohoramo se nyine narayinjije. Ariko turi inshuti nyabaki, nshobora kwitabaza ntuntabare koko. Urimo umusada. Ariko sesa nawe ujya ushyira mu gaciro rwose. Nk'ubu koko ushaka ko uri ko badufata. None se wahamagara ubundi abayobozi ko wenda hari ikintu wenda bo bagufasha. Umva ntakubeshye pe, narambiwe ubu ndashaka guhangana n'uyu mugore byeruye. Yewe ariko se reka nkubaze sa. Saa kimwe nta kintu basi wenda ajya kuganirizaho wenda ngo n'agatekerezo gatoya. Bakorera mvuna muheto. Uriya yitungiye n'uburozi gusa nta kenye na kamwe. Yewe ahubwo nanjye nta kintu nagufasha. Urumva hari ikintu ngiye nagufasha koko? Sawa ntabwo mbonye impande ubogamiyemo, genda urugamba ndarurwana jyenyine. Shana ushaka kubifata uko ubishaka, ahubwo se rebeka ko ntigeze mubona. Ntumbaze sinzi iyo yohoheye iriya nyamaswa kazi. Koko mana yewe ubwo nimba ibyo nashaka kumbwira reka ngende ko asanze hano yanyihambira. Sanga wagendere nyine ubwo uraza kubikurikiraho nyuma. Gusa inama nakugira ururwane atutabura intama n'ibyuma ubyumva ngaho gendere nawe ndakubonye nyine. Aha reka nigende bifate uko ubyumva ko njye izo nama rwose ntacyo nakugira. Ubu nanjye mfite inshuti mbese nawe ntacyo umaze. Sa waje gukora iki hano? Ubundi gusa cyo utabeshye ufite mutwe hazima. Ubundi ubona ugira ubwenge. Ushatse kumbwira ntacyumvishe. Iyo witoka kambaza ngo ndamara iki hano? Nta soni bufite. Ndakora iki iwanjye? Aho bagarutse rero tuje kuryama rero. Karyamana n'impiri ishonje. Se nanjye ndo wakwifuza kuryamana nawe. None rero ese uyu mugore agarutse uretse ko umva nkubwira uyu munsi ndamya nyirinzu wari we. Reka nigendere umuriro uze kwaka ntaha. Mugabo mbwa gusa. Ako sagasuzuguro ufite koko sagasuzuguro garukanye. Umva nkubwire niba nashaka mvana ubwo imbere. Niba nashaka umugabo nturo ariko nagiye nta kibazo. Byose bimbwiye mumarane. Ariko sake ugenda uhamagara mu nzira nk'uri guhamagara ubona ndi nyuma mu bande kurya ugenda wa mwana. Mwana ava muri ibyo ngibyo. Genda ihutse gutabara mwene wanyu musize mu menyo y'intare. Yego ko usize mu menyo y'intare ntumutabare se ubwo ninde? Uzi ko uri umugabo mbwa? Noneho urandebye ubona ari igicucu cyo kwa nanjye guhangana n'intare njye. Noneho urabona ari njyewe kigoryi ku buryo ushobora kunshumuriza ngo nabe ari njyewe ujya guhangana n'iyo ntare. Ubundi si yo ntare iri he? Size mu rugo hariya twabaga. Intare se ubushaza ubwa ninde? Ubundi se mworoye intare kuva ryari? Umunsi orthopeni yabafashe izabafunga mwese. Nta soni. Ugatinyuka uri umugabo ugafata umugore wawe ukamusiga mu menyo y'intare intare ikamurya. Noneho njye ntaho ngiye. Uri ikigoryi gusa. Uri ikigoryi. Gutabara umugore wawe. Wagicucu imbwa ni wowe waje. Nyana y'imbwa. Mutabara nutamutabara byo. Umva nkubwire Sake. Umva nkubwire. Njyewe sinshobora kujya kumutabara nawe uri umugabo niwe wamushatse. Genda ujye kumutabara. Ndi umugabo. Ibyo ntabwo bindeba njye se ko navanye mwakanjye. Do navanye mwaka. None buryo wabumaze ngo burundu bwose. Sake wabikigoryi koko. Umugore washatse wishakiye ugatinyuka ngaka wakamazemo. Urarebye ubona njyewe ikigoryi kuryo njyewe nshobora kugenda akaba ari njyewe ujya gufata ibisigazwa byawe. Ntaho ngiye none ugende niwe wamushatse sha. Umva nkubwire Rubango. Nutamutabara ubyihorere. Njye ntakubwiye ko niwe wamushatse kwanza. Hasi ubundi urava ukajyayo n'ibyo bikapu byose. Ndi wanjye. Goko mana yanjye. Ndabibona. Umva se ahubwo ngize amahirwe ndakubonye. Umva nagushakaga mana ibya binagusizemo. Rwa rugamba nagusizemo byaje kurangira gute? Iyo ukeneye kumenya ko rwarangiye barahaguma. Ariko none ariko nawe usigaye uvuga nabi cyane ni ukuri pe. Ariko koko nkubaze. Nkwitabaze nk'inshuti ngo uzumfashe neza yuko bitugende. Rwose nawe rwose ujye uvugisha ukuri nawe ujye ushyira mu gaciro pe urabona nawe utari murashyiraho ko mu bibazo. Ariko burya ngo inshuti nziza iranakwitangira ubundi wowe uri inshuti nyabaki mu bintu byose. Sa nabonye aho kugira ngo ngume hariya muri ruriya rugo wa mugore se ansangemo antere icyuma uri kumva noneho nawe agutera icyuma twese dupfa urumva yuko ibintu byose mbega twari kuba umva nta muntu twe kubona uzabivuga rwose nese mfata umwanya ntigendera. Wahora nti narabibonye ko ngomba kubaga nkifasha nta nshuti ngira kandi nanya nyakamwe. Sha ntazagire uzakubeshya ngo habaho inshuti yaza kwivanga mu bibazo by'urugo rw'abandi. Ariko mvuga ngo urugo rw'abandi rurabona urwanjye ngiye kwanga n'uriya mugore uzumva anesheje undi ntazasohoka. Noneho si ushatse kuvuga ko ugiye kubana nawe? Ngiye kujyayo kwirwa nzera nabirambiwe kandi mfite iwanjye. None ushatse kumbwira ko ugiye kubana n'uriya mugore? Umva nkubwire hari kera ubu naje nje nta mutima ndwaye nta na kirazira ubu nabaye igikuki akeba ngiyemo nanjye kukamugereramo. Ndumva ashyushye pe ndaje nze nicaye ndebe iyo filime kuko ndi kumva izaba iryoshye mukona. Nta filime nigeze mbona mu ahubwo reka ngende hakiri yihuta ahubwo atari yaza. Ariko Sake udusigazo twa Sara turi he?